Bariya abantu ujya kubona ukabona bari muri hoteli. Muri hoteli. Eh. Ariko muri ino minsi abantu bafite amafaranga. Ino minsi abantu bafite amafaranga. Hari abantu twabonye baturutse za Nyakariro, nsigaye mbona bapostinga buri munsi basohotse, ntabarateye, ariko hari ikirombe basigaye bacukura nk'amafaranga. Nsigaye mbona banatungana, bambaye amakote, urumva bari mu mahoteli akaze. Eh, amafaranga arabonetse. Aho nta kigeze. Nta mahirwe baba bafite. Eh? Abantu basigaye bafite amafaranga. Basigaye bafite amafaranga. Bayakura he? Se nta cyihishe inyuma? Batubwire. Batubwire. Usanga bafite ahantu bajya kwicukura. Ahubwo hasigaye mbona abana basigaye bapostinga buri munsi, ugasanga umuntu ari kurya inkoko, ari kunywa za beruje, amawayini ahenze. Ariko ikintu gitangaje, aba ari wenyine. Musigaye musohoka mwenyine kandi hari abantu batatwereka, hari amafoto bafata, mwajya mutwereka n'ababasohokanye. Oya, ariko.